ngiye kubwira uyu muntu wari we wese nutoragura n'umwana mu muhanda uzamurere nk'uwawe uko uwo mwana naguze fata umwana wese nk'uwawe cyangwa se nubwo atagira icyaba Imana yo mwijuru uwo mugisha wakoreye ukuri ko Imana izawuguhemba wimujyananye n'umugore n'igitsina gore ntago ari umugore ni kuvuga abagore yanjye kuvuga fani we yatije hasi ntago ari umugore buretse gatoya reka nyivuge siyaka wica mu ijambo vuga ngo umugore wivuga igitsina gore ababinyatse nkashwana nabona bureze twagiye dushwana urabizi nawe bikoze rimwe cyangwa dupfa ibyo bintu isaka nawe urabizi reka mbikubwire mbyumva vuba vuba reka dusoze ikiganiro cyacu ntukagisoze tutavugisha reka twanzure nyine kuki tugera ku ngingo nzima nushaka ibya mbere bikata kuko nta mumaro ariko mujye mwubaha abana b'amasugi n'umwana wawe ari umwana wawe wumvishe ngo ikigabo kiri kumushaka wowe isugi wahita uvuga ati iki kigabo ntanakica nkarenzaho n'ibitaka kuki ushaka abana b'amasugi wagiye kuvuga ndangamirwa ukazishyura washyira mu bishingwe twabyumvise Joyeuse mo bebe uriya musista nawe rero mu byo tugiye kwigisha ntabwo harimo ibyo bya Joyeuse tugiye twigisha abana iterambere uko bagira tugiye kuvuga ngo apana Joyeuse ni gute wakirinda inda zidateguwe nyine bara nibo bakobwa birirwa mu mageto y'abasore binjiramo bamara kwibadoma gahita kuvuga ngo njyewe ngo nuramukire wayinteye ngo ni umudiyasipora ariko ubundi wowe abadiyasipora bacu babareke oya buretse gato ariko Joyeuse agitangaza ngo umudiyasipora amuteye inda numvise nakiyahura fani ni mushiki wanjye ni musaza wanjye tukomeje ikiganiro cyacu nk'uko twagitangiye twizere ko bumeze neza badukurikiye ni Nyagahene ni Fani turi kumwe na Tony twizere ko bumeze neza Nyagahene ngo ari hagati y'ibisambo bibiri oya nk'uko Yesu byamubayeho ntago ndiwe uyu ni mushiki wanjye nako nagashitse hagati ngo ni gashitse kamara ari munini se oya none se mukarujanga kuki bamwise urujanga kandi angana n'isi yose ariko rujanga meaning rujanga n'uruntu rurangaye ariko ntago ari runini akajanga gato injanga tuzi injanga nizandagara arumva nizanuza isambaza ntoya ariko ni mukarujanga ubwo ni rusambazo nini banene za banene bari kumita banene ariko ngo so nakwa yitwa katoya areba nzovu kurareshya none bakamwita nzovu kandi iki uramututa tuzakwiye Fani umeze neza Tony nawe umeze fresh nanjye isaka ndi nyuma na Bobo ibintu ni neza turashimira Imana umeze neza Nyagahe inyuma yawe ikanzu iki wese wikanze iki ni ikanzu amaboko ari inyuma yawe aya ngaya Tony hari inkuru ziri ku mihanda tugiye kugarukaho kandi Nyagahe ni umusitari Fani ni umusitari Tony ni umusitari ariko ngo ku bishego yarabyirukanye abadukurikiye Tony na Fani nta bishego izina rya Yesu twakiriye Yesu mwami n'umukiza cyane pe twanabafashe gahunda yo kuzatwigisha abana ejo hazaza habo cyane tukabereka Imana tukabereka inzira nziza ngoma mukeke cy'abana iki tukabereka umuco nyarwanda zabashe kubona ubwami bw'ijoro ngiye kuvuga ikintu kimwe mu nsubize Tony wave muri telefone yego shuka ve muri telefone Joyeuse mo bebe uriya musista nawe rero mu byo tugiye kwigisha ntabwo harimo ibyo bya Joyeuse tugiye twigisha abana iterambere uko bagira tugiye kuvuga ngo apana Joyeuse ni gute wakirinda inda zidateguwe nyine bara nibo bakobwa birirwa mu mageto y'abasore binjiramo bamara kwibadoma gahita kuvuga ngo njyewe ngo nuramukire wayinteye ngo ni umudiyasipora ariko ubundi wowe abadiyasipora bacu babareke oya buretse gato buretse karame sibanyise ndaba bakayita icege ukanafunga umuntu twakundanaga yaraharagaragara yarago rigenza n'umwana nkuye hirya no hino atanazwi unze kubeshya hano ngo mbeshyere umuntu runaka umwana yarazwi twaranakundanaga bigaragara umuntu muzima araza akifata akabeshyira
abadiyasipora nubwo wenda nzi ko wenda bagira uduco tubi ukuntu ariko niyo bagiye kureba iyo uvuze umudiyasipora uziteye nyagahene buretse impamvu buretse avuge impamvu nakwicaza aho impamvu nakwicaza aho ngaho nuko uri hagati y'ibisabe nk'uko yabikubwiye reka bavuge ndaza kuguha ijambo kandi ndaza impamvu ugiye kubisobanura umudiyasipora icyo ari weho uvuye mu Burundi ubaye uri mu Burundi ukava mu Burundi ukaza mu cyangwa uri umudiyasipora kuko nawe uri mu gihugu cyawe sibyo aho waba uri hose utari mu gihugu cyawe abadiyasipora nubwo nzi ko bagira utuntu tw'amabi dukeya turi aho ngaho wenda ntabwo barengera ariko turahari kuko nta muntu baba bashyizemo ikiziriko cyangwa agahato kugira ngo akore ibyo bintu ariko naje gusanga n'abadiyasipora iyo bagiye kurya warya nkajya inzungu baratoranya nimba ari nyashi nimba ari ikintu cyamera ko nabonye abakudiyasipora bakunda nyashi bagakunda n'ishanga zitandukanye utazabona ishanga biriya yakoraga umudiyasipora mukutaga akavuga ati kora ibi Fani none nurangiza umbwire ngo yagiye kwa kiriya niko Fani none nurangiza umbwire ngo yagiye kwa kiriya cyondo ngo bamwita ngo mo igiki oya bakoretse okay banakurikiye ku murongo TV mukoretse subscribe inde abakurikiye yaje kwisinza ku murongo TV na Fani TV show na Tony y'u Rwanda mukoretse subscribe tugiye kuzajya tubahereza iki Kinyarwanda na Fani TV show no ku murongo TV mwaragowe Yego. Nagaye buretse nago nakubaza. Jeba ahangaha ni. Nuko kwiyahura ari icyaha. Turi mu gisibe gitagatifu. Nuko kwiyahura ari icyaha. Ariko Juwayeze gitangaza ngo umudiyasipora muteye inda. Numvise nakiyahura. Ariko simpe ariko simpe ariko nari kwiyahura nshikini bita ngo urumva isebanyabuhanga gusebya icyo bita umudiyasipora ku mudiyasipora Juwayeze ni isugi yari isugi yavuye iwabo baramutoboye agera ikibazo baramutobora basanga na shebuza yakoraga akazi ko mugore aratoboye ngo bamuhaye ngo bamuhaye ngo tuntu ngo bararyama nangashiduka ariko we reka mbwira ikintu gitanga Nagaye Fani Nagaye gufata ku ngufu kuri wowe bisobanuye iki amatanye utanga ikirego wa mugani ribu ni hariye mu Rwanda reka yivugire ngabita 18 ariko ngabita 18 reka mubwize kuri Esia ikintu cyose wakora ndahita nkureka rata ikintu cyose wakora nubwo yaba ari umugore y'imyaka 50 uri kunyumva ukakorera imibonano mpuzabitsina nawe atabishaka arakurega bakaguhana ntabwo bigendera ku myaka batazaba bahotera abantu bitwaje imyaka uru Rwanda rwacu rurengera umuntu uwo ari we wese warenganwe n'umugore n'umugabo babana mu nzu iyo amukoresheje imibonano mpuzabitsina atabishaka baravuga ngo ni nk'agahato gukoresha imibonano mpuzabitsina itumvikanyeho babyita kugahato ku mpande zombi izo serakare murangira Thierry niwe ugitubwira ngo buri wese ugize ikibazo tubwira banageze umwana naganiriye ugikora ibishego babivuye ugira imbogamizi cyangwa ugira ikibazo azayatwegera tugane ni yihe ni uruhe rupapuro Juwayeze yigeze yandika ajya kurega cyangwa bakamwagira arega yuko umudiyasipora yamuhohoteye tureke wenda ntabwo azi gusoma no kwandika kuki atamaga ku 112 sinibyo kuri ribu sana polisi ntabwo ayizi yajyayo akavuga ati ngewe nahuye n'umudiyasipora ariko bariya Juwayeze afite imyaka 18 koko none se yagaye tubwire reka mugenzi wanjye anyunganire Bob ndahita nyigarukaho ubundi gufata ku ngufu izo ngufu niba uri umugore umugabo afite ingufu kukurenza wowe uruzifite wizanye nta kiziriko yagushizemo ikindi byongereho ko yamaze ukwezi kose amara kumenya ko yatwise kuki yamaze ukwezi kose iyo mihango iyo uyibuze niwe wenyine mwabonanye akibona kuki aribwo akibura kubera icyo aribwo yagarutse Fani twumvikana aha tubigarutse ubundi ko Juwayeze ari kugaragaza iriya ukwezi kose akimara amezi 2 ko inda amezi 2 bitaragaragara akimara amezi 2 kuki ataje kubivuga yabuze imihango igeze amezi 5 izo twigi ahubwo Juwayeze navugisha ukuri ko ari wenda ari umujama wamuteye indabona ntibumvikana aramutererana mwebwe mwabonye ari iya nyayo cyangwa ni ya indi bamba bro hari ukuntu bayana rwo kwambara hari ukuntu yamara no kurya
kurya akihagisha akanwa nka byeri akihagisha inda ikagera ahangaha mubwiye ko nwite ntabwo wahakana inda yageze aho ngaho noneho ni inda ya byeri shamwana zitekinika yari abantu bagiye oya hari ikibona abanyazirika mu nda kugira ngo inda igende uretse hari ikintu Joyce yatangaza ko afite inda nini hari ikiboro kimeze nk'ikijyana inda bambara ibyo mu bashiro iriya nda ntabwo nemera ko atwite wanakora ukagira ngo ni iriya nda ntabwo nemera ko ayifite Tony nawe yagarutse yaje kuba n'umudiyasipora buriya shaho bikambaza nk'ibiri banga buriya Joyce yari kuvugira ku kiganiro ari kuvuga buriya guhumeka aba byamunaniye kubera kwihagisha cyane kugira ngo babone ko atwite aba yafashe umwuka akawupomba kugira ngo ufunguke wihagishe uvuge iminota 2-3 abura mwana arashoboye uzi gukina game umukobwa umva sisi umunyamakuru umukobwa uzi gukina abangaba nibo babizi ego ko none mbizi kurusha wowe kuko utera inda ntabwo twita abangembizi kurusha n'inyuma ya kamera hari abantu barimo bihagisha kugira ngo barebe ko bishoboka birashoboka cyanjye induka umukobwa nawe kubeshya ngo aratwite no kuri video call ajye yihagisha ubona n'udamuntu nyagare ngo ni ikiremba nyagare ngo ni ikiremba nyagare ngo ni ikiremba bwana Ishyaka yego yewe umukobwa yarambwiye ngo ndatwite kumbe arwaye afite infection arwaye yari afite infection ya ovaire noneho hakurira rwangope aragakuba gasa n'aka ngaka cyangwa noneho nagiye nishyura amafaranga ibihumbi 60 oya weretse twumve 60,000 n'inoti y'igihumbi 61,000 baramupima bivuga muri kamera bivuga mu kiganiro nubikata ngeze izabikata uretse dukomeza pani dukomeza uzi ukuntu bagupima urabona cya kiritiro cy'amazi cya nili kimwe kirekire kingana nyagaye ntabwo uciye mu ijambo uziko aba bakobwa babonye isambusa kumva babatera inda ukabagura zibagurira ntabwo bitekereje musaza wanjye oya tubeze pani oya ntabwo ntekereje iby'inda ntekereje ko yangurira isambusa none si insambusa zigera zijya mu nda niba muzi isambusa dore ngizira zirahari bazeba baguhe isambusa n'abaguhe yenda umva byadanje reka dukomeze story rero murakoze 60 combien 61,000 agotumera amazi bahita bamujyana muri labo aranyara baramupima basanga inda ntayo urumva yanyweye amazi kugira ngo anyare nyine ebo ni Joyce apana Joyce nyine n'undi mukobwa wabimukoze ntabwo wumvishe inkuru wowe yarakubwiye ngo wamutenda kandi yego nabyumvise ariko yewe sinjya mvuga umuntu ntazi cyangwa se tutari kumwe ariko nyagaye navuga fani cyangwa nyagaye nakumvaga nyine umwana mutoya tukigarukeho bavuga ngo nyagahene amakuru bambwira kuri kirema koko uri cyo ngo nagutera inda ngewe kandi wara Sodoma oya ntabwo n'inzovu sinde na yaka ntabwo uri inzovu aho turaza kuhagaruka uvuze nzovu na yaka ukubita ahandi hari sobanura okay reka nisobanure ngewe impamvu ariko nabwo bivuze icya mbere sinaryamana n'umukobwa ntakunda icya kabiri ntabwo najya mu ndangamiro icya gatatu iyo nkubonye ndakubaha kubura igitsina gore umukobwa wari warateye inda se wari wayimuteye mukundana mudakunda yitwaga Aline wari yuji muri Uganda noneho we arambeshyira ngo namuteye kandi atwita amazi bikada ntago yaranyaye nyine birarangiye byagenze ikintu nyagahene wa mugani ko batamuriza ararize nyagahene mu kiganiro nyagahene ararize ntago ndize nyagahene ararize nyagahe wirira pa nyagahe ni promotion nagare motion promotion yo kumara iki yo kurira bakubeshere wawe reba Tony disi yewe bamuhojeje Tony sha mwamuhoje sha mwamuhoje umugabo mwiza ntamugira umuntu ukubangamira cyubahiro uyu munsi yabuze sha yari kurirana cyubahiro afite cyane twaga intashya kuri subscribe yaba n'abarize ntiwagira monsiyo nk'izanyagahene nyagahene bamubesheye inda ko umugore atwita amazi ajya kurana munyamakuru Ishyaka manager iyo Ishyaka yes
Siakadek na bobo turi na bobo ari hariya ku ruhande. Urabona iyo umuntu akubeshyeye birakubabaza ariko buri babeshye cyane. Nubwo yaba ari akantu gato bavuga ko iby'igiceri cy'ijana umuntu avuze ngo yabibaze kutwika. umva Tony, ahangaha twicaye turi mu murenge wa Kigarama. Singombwa ko aho uvuga aho twicaye ntabwo batwishyuye, ariko turi mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro cyangwa umurenge wa Kicukiro. Akarere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama. Ubwenge wasanga baratembereye. Turi mu iwacu ni Nyarugenge ariko sibyo. Noneho rero umuntu akagutelefona ukamubeshya ngo uri Rwamagana kandi wicariye hano, ntabwo uba uhemutse. Tukiri aho ngaho Nyagaye, nabonye Nzovu yifashe n'umunyamakuru mugenzi we musuhuze bakora icyo bita prank yo gushyira igitoki n'utundi tugiye dutandukanye kwa Juwayeze. Kandi no nkuru ngewe nzagarukana n'abakobwa tuyisesengura neza. Abangaba ngewe kamwe umusiramu agira gutya hejuru gutya do agatoki ka shahada. Ngewe namye ko Juwayeze atwite. Oya no mu kiganiro tuzagaruka ne yaracitswe aravuga ngo kiriya gitoki ngo yari umunyamakuru urumva Bobo uretse Bobo arabyibuka kuva na kera imihanda turahetse tumaze imyaka myinshi cyane twakora icyo tuba prank abantu tukabatwitisha urumva abantu tukaba n'abahuza bamwe bakabyara abandi tukanabashyingira abandi barubatse bameze neza sibyo. Ariko nanone ubu wanyibutsa uretse gato Fani ubu wanyibutsa wita Farida wa Ndimbati ari he se nyine ziripendwa ni nka ndirimbo yo muri Juwayeze. Rero umunyamakuru wamuzaye muri content ntago yazaye content nshyashya ituma abantu batabona ko ari ugufera abantu. Muri umunyamakuru wajyanye igitoki na Nzovu, murabizi Nzovu Nyagaye, Nzovu uramuzi muri Rwanda turanazanye twese. Nzovu wamujyana pa kuba abona ibirayi bya mama kwini inda za Sodomu ajyayo kuba twajyanye mu bitoki. Biriya bitoki twabijyanye kera hagiye hatandukanye, turatwitisha turanabyarisha urumva. ahubwo Juwayeze mo bebe yari gushaka indi content. Dore ikintu nababwira yarari arimo aravugwa ariko none Bobo ku rundi ruhande urumva buretse ku rundi ruhande bamuzaniye ibitoki nyine byo kurya. Wasagira igitoki ariyo bakijyana kukagisubiza kuri botike wakivanye. Reka mbaze nk'ibiri banga nibire n'abakobwa ibanga bari hano. Ahubwo mwebwe abakobwa mudido nido kuki muri abesiko kuki muri marata muri murabeshya twakumve tubwire. Dore ikintu gihari mwe abakobwa mufite tekinike yo kuba mwararyamanye n'umuhungu ejo ukamubeshya ngo uratwite bafite abapapa barindwi ukagenda wewe ukishakira umuntu utwite akaguha inkari ukamwishyura akaguha inkari ugakozamo agatesite ukaza kwereka sheri wawe. Fani yarabikoze arabizi yaranabyaye afite n'umwana Fani arabizi. Ntabwo niyo mbeshya ariko ngewe mwana Fani afite umwana ndamuzi arabizi kandi na Tony Tibito arabizi. Akagenda akavugana na muganga bagakina dira akamwandikira ibipapuro byerekana ko atwite amazina yakandika. Ejo n'ejo bundi agakuramo wa muhungu amafaranga yayo yo gukuramo inda, abenshi barabikora, yaba yo kuvuga ngo arafashe umwana adahari. Hari iyo ushobora kubwira umuhungu ngo ndatwite ashaka umwana ashaka kubyara, ejo wamubwirisha inda yawe wayikuyemo cyangwa ngo yavuyemo akakujyana kuri ribu gukuramo inda ni imyaka 10. Oya buretse 25 imyaka 10 yonyine 25 mu bintu byitondera. Wabeshya ngo warwaye, wabeshya ngo bakwirukaye mu nzu, wabeshya ngo nakoze iki, ariko ikintu cyerekeranye n'umwana twite mu nda n'umuntu uri gukiniraho ushobora kuzabeshya ngo uratwite ngo inda yavuyemo utarigeze utwite Imana azakwimara ubyaro uwo watwite wose akajya avamo. Mw'abakobwa mwajye mwitondera ibintu muvuga ko ngiye ibyo bintu bintera ubwoba iyo mbonyemo ibintu muri gukora. Ushobora kuzabeshya umusirikare cyangwa ukabeshya umuntu uri seriyo undi umusazi wamwibwirisha ngo inda yavuyemo ibiki ivamo gute ubundi indi ivamo gute tabimbwiye ko yavuyemo ivamo gute uzi ko bakujyana kwa muganga bakagupima basanga wanyweye imiti bagasanga nta n'inda yigeze ijyamo wasanga wanyweye imiti
bakaguhana wasanga icyaha cyo kubeshya kirahanwa mu mategeko itegeko ribeshya rirahari mutazamva ko mubeshya abahungu bahandi hari uburyo cyo ukuramo inda bikanga ukayikuramo bikanga hari n'uwihitana bikanga nimba ufise umwana ukoze kandi iyo byanze ugomeza kuva ugahura ngo mugire inama Joyeuse mu babeshya reka ngire inama Joyeuse akaba yimubwira icyambere cyo reka kubeshyira abadiyasipora umudiyasipora aho yava akagera iyo aramutse aguteye inda nubwo atakujyana akavuga ngo sinzakugira umugore aragufasha uri kuza gusaba ubufasha kuri YouTube yitwaje inda y'umudiyasipora uyu mudiyasipora yajya ahangaha akandika muri komantere ngo Joyeuse namuteye inda ubwo se yagiye muri kubwesikoro ubu yaje kuri kamera ngo Joyeuse naguteye nasubira ngo yabivuga ndashingiye kuki none se ubundi ujya kuryamana n'umugabo mu buriri muri kumwe kuko n'abasazi mu muhanda ni ikintu gihari ikintu gihari Joyeuse ntago ari umwana icyo ni icya mbere icya kabiri yashatse babonye yari kuzima ayisazana titire y'inda Joyeuse irandeba nimubona ayibyaye uzamenya ko Fanny ndi ikigori Fanny ku bintu bihari igeze mu mezi 5 ariko Fanny reka njye nisabire abayobozi bacu umuntu ari kumwe n'umuntu mu buriri ayimuteye ni kosa ry'uwariye cyane uwamuhaye nese Joyeuse gutegeza uvuga ngo wamwimye reka mbaze ubwire ikintu kimwe nabwira twumvikane twese reka Fanny wirakara urambwira ngo kandi urayumva umuntu uretse mubwire umuntu nibwo bwa mbere bari bahuye ntiyamusabye ngo amwime ni gute yazi kandi yarabivuze yavuze muri story nyine ni filime ariko Fanny we ariko umuntu ni ibyanyabyo abadukurikiye babo babo ukarira warizwaga n'iki umuntu nibwo bwa mbere none se emosiyo yagiye kumushyirira imiti mu nzoga cyangwa muri fanta gute kandi atamusabye ngo amwime ngo avuge ngo uyu muntu yanyimye reka mbimukorere uwo muntu mwagiye mureka ubwese reka wenda babo tukiri aho hari icyo hari yo kunyungana mu kanya uraza simbashinze kuri kw'Imana muri abana beza nubwo mwatera inda nabo reka twumve bo Fanny nuko byamubabaje cyane ukabeshyira umuntu iriya iri muri YouTube ntabwo iri mu buzima busanzwe zira nicyo bita pranka none babo yarabonye yazimye tugeze ku munota wa 21 w'ikiganiro ngo mumfashe ngo papa w'umwana ongera turebe Fanny ongera mumfashe ngo papa w'umwana kumango gatoye baretse ongera subiramo ongera ngo nguki ngo mumfashe ngo papa fata no kumukono nyaka kumango fata no kumukono arimo aresha umukono fata kumukono buretse gato arimo arafata iranda arimo aresha umukono dusobanura impamvu arimo guhisha umukono noneho none ikintu gisagitanga arimo aresha umukono iyo umubyeyi atwite ntabwo ari ngombwa ngo yicare yegamye nubwo yakwicara gushyindira agaragara ariko kugira ngo akwemeza yuko ari kwihagisha yicara gutya akagira gutya agahita nimba mbeshye umuntu wese wigeze gutwara cyangwa umuntu wagize ongera ndebere rata ntabwo mbonye umubyeyi yatwite yicara gutya bisanzwe ariko inda ikagaragara Joyeuse kugira ngo igaragare nari mbonye itako hoya nazamuye urabona ko nanjye saraka Fanny reka kunsetsa nari gukunda izo swingi nizo kata izo zose turazizi mukaza muzituzana ariko se wamushaka abantu bicare ku muhanda ariko se Fanny basabirize gute niko ndi mu diaspora waje mu Rwanda nibagasebye mu diaspora wene navuga ko yitewe n'imbabiri aho diaspora we si umuntu si wo bafite Fanny nta mu diaspora nyereka mwibiri banga namuteye inda nayimuhere ubu umudiaspora wese aho ava akagera ni gute yaba yaragufashije nta mwana ufite yagera mu Rwanda yagera agutera akakwirengagiza uriya mu diaspora wa Joyeuse ni wa undi w'umurundi barimye muri ndirimbo wa mu diaspora yagiye mu Burundi oya dore impamvu y'umu diaspora nuko nta uhari ngo nyagene nturi niyo katanye bari gukoresha yavuga ngo umuntu wo mu Rwanda bari kuya kumuhiga impamvu ari kwitwaza diaspora nuko ari umuntu utari hafi aho natanga remezo zo mu diaspora hoya ubundi bazigwaye wa twajya no kumushaka Fanny nabonye Fanny ngengera TikTok urumva na Instagram hari undi mujyama waje avuga ngo niwe watenda
Joyeze hari n'undi waje numva reba hari n'undi mukameramani hari undi mukameramani wa Joyeze numva bakoranye ikiganiro arimo aravuga ngo kuri Joyeze baguna umudiyasipora yamuteye inda ari ngiye wamwitereye ngaho nyumvira babaye batatu abo bantu bashaka kurya hiti kuri Joyeze hiti yongeye kugaruka ko yaramaze kuzima iki nicyo kintu cyane arazima se yakoze ibiki banze bumve yahitinze kubera Joyeze kwa kari umuhanzi yaririmbye iki se yarahitinze kubera Juno yarabanye maze kuzima nta muntu ukimuvuga azana akagatwi reka dusoza n'ikiganiro dusaba abo bahanzi bacu rero ubundi mu Joyeze ubwo bwenge yabugira barabumugiriye ubwo bwaratembereye hesi Kigali Kigali bro Kigali utazi ubwenge ariko bikarangira umwami wa Puraka mu Rwanda ninde ende umwami wa Puraka mu umwami siyakase mwese wajya bakagutsinda oya ako uba twaje dupurakinga dushaka ubuzima nawe kubwiye ngo umunsi nzaza ndi mu Mana mfite gahunda yo kugira ngo nsenge nzababwiza ukuri kose kw'iyi mihanda mwirirwa mubona uhishe inyuma kandi wowe uzasenga ngo yego yaravuze twebwe bantegereze muri ino mihanda twavuye muri puranka twereka abanyarwanda ibyari ngombwa ariko aba bana barimo barica buri wese arava mu isafuriya ngo umunyamakuru akava kiyongera ngo umunyamakuru arafura amatorosho ngo yakoze agafura ikariso yanyirabuze ngo bobo bamaze imyaka 30 dukorana bobo no mu YouTube channel ukomeye umuntu ukeneye channel zo kugura no kugurisha bobo baretse twamamaze yitwa Yesu Agosto ibyo warabizi uwo mwisi kandi Yesu yishwe n'ivogonyo reka twamamaze ukeneye kugura channel n'ukeneye no kugurisha ukeneye no kumenya ibitagerere kuri channel yanjye barejyanye pe ariko mu kanya nyeretse ishobora kugaruka ubu ni bobo nanjye kiramukoze ibintu nsigaye mbikora bro ukeneye nanjye reka tuzi bobo umuntu wese ushaka cyane ukeneye bobo aramuhamagara kuri nomero ye turakuzimije we nomero zanjye ntabwo njya nzitanga ariko jya muri commentaire usaba nomero zanjye ukeneye bobo uvuga ati njye nkeneye bobo Kelly ukeneye channel nta kibazo ariko mvuga ndavuga reka mbivuge ni ukuri kw'Imana umuntu atazakubwira mu manimero za bobo mubyango banze ngurire byeri ni ukuri kw'Imana cyangwa ngubwire fanta dore ko umusiramu umva nkubwire ukeneye bobo azamuhamagara video ukora rero ni muri bobo ikintu uzakora ni umujama w'inzobe urumva ufite imisatsi nk'iya Yesu wagoze kandi azazira ivogonyo uzakenera bobo uzazimuhereze nyuma namukorera icyo gikorwa ntabwo nitwa bobo njye nitwa tuyizere ishyaka si ubwa mbere mbivuze se nitwa ariko mbere nyuma apana mbere umva fani njye ntabwo ni muri abanyamakuru b'Imana muzungu ego ariko numbwira ngo ndashaka nimero za bobo kuko wamwamamarije urumva ndakugura agafanta nako nzakanga ufite channel yitwa Fani TV show undi nano nafite channel yitwa ngo iki Fani TV show Fani TV 250 ucyumvugira channel nawe ari nane se kabera so ayivuga murangira tsende murangira manager TV nyigira Fani TV desase kati Fani TV show nawe abo ni yihe Fani TV desase kati bakore subscribe no kumurongo kugira channel yawe okay sorry basi Tony w'u Rwanda bajeyo bakore subscribe bivuge neza Tony w'u Rwanda okay nyagaye ntiye cyane yewe yagaye TV ngiye mfite yitwa Nyagahene official okay tuzajya kurya imishito uzakwireba ikintu cyanangaje ngomba kujya kuri satellite cyangwa umuntu akwandikira cyangwa guhamagara dutana mu nkoko nawe ndagukunda mwafite impano izo mpano wazibyiwe bamubwira ngo wanije location mu nkoko TV byagiye mu nkoko TV ibiki byagiyemo mu nkoko twabikoze byose twakiriye abakeneye kuza bafite ikibazo tukagikemura byagiye mu nkoko TV okay bade turashoza ikiganiro cyacu ariko mutatangaje kuciye mu ijambo komeza
komeza umuntu wese uri kureba bino biganiro yaba umukobwa yaba umuhungu yaba umugore cyangwa umugabo mwana ikintu cya mbere muzabe mwitaho mushyira imbere discipline uretse icya mbere ni imana icya kabiri ni discipline icya gatatu ni ukubaha buri umwe wese utitaye ngo ni mukuru kuri wowe cyangwa muto cyangwa akurusha ubushobozi cyangwa urabukurusha uwo muntu uwo ari we wese uzabwibaza kuko bityo neza ubu ntabwo bizi ahantu mwahurira ikindi uwo ari we wese wabona ababaye utitaye ngo yari afite amafaranga cyangwa iki utagendeye ngo ngo nta faranga tuzi ufite wapi ariko igihe ufite ikibazo akeneye ubufasha bwawe mana igihe wumva umuntu unamutabare ariko ikindi mujye mushishoza mujye mwirinda ubwesikoro buba kuri shusho media harimo nyine abiri kuva namenya Fanny aya marira yose ntabwo ari uko reka Fanny mukurure neza ari ijambo ngiye kumubwira rebamo neza Fanny ni wowe wenyine ngiye kubikubwira abantu bose bazabona kino kiganiro kuva nabona Fanny uretse nsubiza inyuma gato nari nkwishe okay kuva namenya na Fanny ni ubwa mbere uzi ikintu kizima kuva yavuka kuva namumenya njyewe kuva yavuka nibwo bwa mbere amvugiye muri cya cyitoro cyanjye cyo bita isanamitima iyo cya mbere utanze isanamitima kuba dukurikiye noneho urabona Tony nawe dore ngo kuva namwe nibwo bwa mbere yitonze nibwo bwa mbere okay twakomeze okay byari bigeze kuri kure okay ariko nanone reka dusohoye Fanny ni byiza byacu nyuma kadusohoye ku bagabo bihakana inda abana bamara gukora bakajya kureba ba nyina bakajya kureba ba nyina bakajya kureba ba nyina bakajya gusangira nabo bagaca hirya no hino ngo oya mwabagabo ngo babona umwana akuze ngo nuwanye ngo doye ngo turasa ese mutamenye ko musambera kivuga umugore areze umwana arakuze agize imyaka 10 nguziko ngo dusa koko kuki utayabonye mbere mwabagabo mwe namwe mwisubireho mukora inshingano nk'abagabo urumva ikintu cya mbere nababwira n'ikintu gihari mwana mujye mwubaha abana nk'uko ba mama wanyu babubashye imyaka 5 yes nuko umwana yaba atari uwawe kugira ngo tugabane ibyo mwashatse ni imyaka 5 byagiyeho kwa kundi ngo amezi 2 ngo turabanye amezi 2 atatu wapi n'ikibaho ntago bikibaho leta y'u Rwanda Fanny musaza buretse gatoya amakuru agezweho rero nabatangaza n'abadukurikiye nuko ikintu cyitwa inkwano mu Rwanda kitakibaho bumvikana tuzajya dutana ku myaka 5 ikintu gihari ni iki ngiki ngiye kubabwira iyo ni contract kandi iyo contract yangwiba washaka umugore ufite umwana impamvu ugiye kubivuga si niyi nigeze gukundana n'umudiyasipora nubwo wenda bagira amakosa cyangwa rimwe na rimwe bakagira n'abana rega nabo n'abantu rero gukundana n'umudiyasipora umwana wanjye arandwara n'ahandi yari ari kumpamagara umwana wanjye arembye arambwira ngo nta kintu nagufasha kuko uwo mwana si uwanjye kandi ndagukunda bitamubwira reka mubwira umubyeyi ubwo nkunda utavuga umwana aragukunda ntakunda ndamureka ngiye kubwira uyu muntu wari we wese nutoragura n'umwana mu muhanda uzamurere nk'uwawe kuko uwo mwana ntabwo uzi icyo fata umwana wese nk'uwawe cyangwa se nubwo atagira icyaba Imana yo mwijuru uwo mugisha wakoreye ukuri ko Imana izawuguhemba yewe mugabo wateranye umwana wawe namara kuba perezida wa repubulika ati mwana wanjye gusiko dusa n'amatama n'imisatsi ariko Fanny ureke nawe aramwifuza no kwirirwa mwihakana ntago bizavamo ari mwihakana ariko gisara mwifuza ndabizi neza Fanny nge sirakakana umwana wanjye bihagazeho n'amaguru abiri siya nubwo yamwihakanye none wagera ahantu akihakana agahagararaho ndabizi neza ko mwifuza ni inbox yirirwa avuga ati mwana papa wa Tony aramutse aje yaramwihakanye ariko umunyarwanda aririmbye umuhanzi ntuza practice sinigeze mbona mama wambyaye ngo yirirwaga akubita hirya hino ashakira umwana we papa wenyine ikibazo nibaza aba bana mwirirwa mutererana mwabwira ngo ntabwo ndimo ndamusuje umwana wanjye hari hose ikibazo mbaza bano bantu abana bacu abana bacu mwese turabasuhuza maze ngiye mbabwire abana mwirirwa mutererana
mubihakana ubu na nyina babatereranye ni amakosa ubu ngubu amaherezo abo bana bazapfa gutyo bazajya bashyingura abana buri munsi ku buryo ko babarera kuko nyina bafite ibibazo nawe se wamwihakanye ubwo bwese mubatereranye abana bazareba normalement yewe undi gifaransa normalement yes ok reka nze nkubwire la famille est fondée par qui la famille la famille est fondée par le papa le père la mère et les enfants ok umbesha yumve meaning ziwati mu cyongereza reka mbabwiye mu kinyarwanda umuryango ushingiye kuri papa ku mugabo umugore n'abana ubwo ni famille muri rusange yose niwe muryango iyo umugore atakaye gato cyane babyaranye aba yanze urubyaro umugore wanjye yagiye gusura iwabo urumva akansigira abana ntabwo yansinze ati jeri wata nkirwaza abandi n'abana bawe kugira ngo niyo mpamvu umugore ari mutima w'urugo wari ubizi ko muri leta baguha inshingano zirenze nka kapiteni ayandi manuza kubera bakuzamura ku mapeti kubera ufite umugore udafite umugore uri umuntu w'umusiribateri ngaho mbivuze nimba mbeshye mujye muri komateri mubyandike urashatse kuvuga ko ariyo mpamvu nyagahene yitwa nyagahene iryo ni ipeti oye nuko nta urumva ni nyagahene iso nakwanga kwita nabwo ni ihene rero avuga kuri ihene avuga kuri ihene ni bobo wabivuze ntabwo ari ngewe ni bobo reka nisobanure ni bobo ubivuze si ngewe iriya zina ni bobo ntabwo ari dato ari inyisi ninde ni izina ry'akazi rya filime njye nitwa Kayitaba Emmanuel alias Nyagahene ry'akazi ako nta peti riri njyewe amaraka ari yese kapiteni warakaye wo mwihene ariko wo mwihene hari umuvunyi wese uvuga ngo mu nkoko urumva ubwo ni kapiteni mu nkoko ze ubwo uri kapiteni w'ihene za zageze ku isi yose ikintu namaze kubona abagabo bazajya abagabo n'umushaka muzaye mwubaha abagore wagiye nkunda igitsina gore mbivuze gutyo ariko iyo umugore ako nta mwari igihe iyo umugore ahemutse ndabizi ko ahemuka ariko buriya umugore ajya kugusuzugura hari impamvu hari icyo nawe wakoze kuko umugore utekereza kukubyarira cyangwa kujya mu rugo rwawe uwo mugore abafashe umwanzuro hahandi uzabona bitari kugenda neza haba hari impamvu ati kuki umugore ni wa muntu wirirwa mu rugo ateka agakora buri kira kugira ngo utavunika bingana ikisubishanga yakoresheje wowe uratashye ubonye ngo imirimo ngo wakoze ngo kitagaragara reka baze mubwire impamvu y'igishanga yasuzuguwe n'uwe mugabo dusube nta mpamvu subiza impamvu y'ishanga yakoze biriya bintu mani ishanga ntabwo arashaka umugabo icya kabiri cyo nta gisubizo kiri mu bobo ntabwo tubyemeye yuzuye reka ntega winjira ahubwo mwebwe ariko ishanga mvuze umugore uri mu rugo uranagana umugore ni indaya yirongoza icupa niyo mpamvu ubuyobozi bwacu bushimire bamujyanye mu kigo ngororamuco wimujyananye n'umugore ni igitsina gore ntabwo ari umugore ni kuvuga abagore pani we yatugiye hasi ntabwo ari umugore buretse gatoya reka nyivuge siyaka wica mu ijambo vuga ngo umugore wivaga igitsina gore ataba yaramugezeho nyine kuko ari indangamirwa ishanga ikindi kintu cyatumye ntabwo nari kumuhaza duhura umugore rusange oya ni igitsina gore ikintu cyatumye ishanga icupa akora biriya bintu hano hanze hari abadiyasipora baragushokoza bakakubwira icyo bashaka babeshya ariko babeshya abadiyasipora ko bakwemera fani abadiyasipora bajya bagufasha kuki utigeze ufata icwangu cy'amaguru mu mugore wawe ko navuze abanyarwanda yego wakikubita umutwe urimo urakurya ukikubita ukagira ukikubita oya umutwe urimo uramurya akikubita ushaka ko nagura umukobwa ukamukubita umutwe ntabwo wanyuze nyine bukuze amakosa yayo ikintu gihari ntabyo umugore ni kimwe n'abanyarwanda ariko ikintu gihari impamvu uvuze abadiyasipora umudiyasipora aba afite ipinda ari bwohereze wesite yunini ukajya kubikuza umunyarwanda aba ashaka umuhure ukore bwombo nimba abwiye umukobwa kunuza kuri videwo gusa nkorera akanaka nka nk'uweza aramugeraho uwo mukobwa agaki aka video reka yambaye ubusa cyangwa wenda ari ubwo warabikoze urumva atari wowe ushaka uko
gusenya arabivuga nk'umuntu wabyatswe ariko utarabikoze ababinyatse nkashwana nabo na bureze twagiye dushwana urabizi nawe dupfa ibyo bintu isaka nawe urabizi reka mbikubwire umudiyasipora agiye kuneza bureze kubera iyo video nanze kuyimuhereza nawe uramuzi dushwana cyaya kurya amafaranga bureze ibihumbi magana angahe dushwana kubera akumundi ari Sodoma uretse reka mbanze mbikubwire yari umusambane bafana niyo mpamvu ndi kukubwira aba bakobwa baravuga ati n'ubundi uyu muntu ntabwo turi buhure ntabwo yanyanduza sida nta nubwo yagira abakobwa bigurisha niba ndi kuvuga wabashakira ngo icyo ngicyo arambwira kugira ngo wohereze Western Union niyo mpamvu abadiaspora batumye abakobwa mu Rwanda batubwenge ikindi harimo ntago ari bose abadiaspora bari seriye babana beza ari n'abadiaspora uretse umvisa bivuga ngo urupfu rwanyu ruba mu matwi namwe inozanyi kaba mu bihugu kuvuga ngo namwe iyo nizo imijugujugu ntabwo ari ibintu cyangire kabaza amabwira imijugujugu ntabwo ari ibintu reka baze basobanurire ntabwo ngurisha abakobwa nk'aba diaspora mwe mubanze mubimenye umudiyasipora ejo yifata mbwire ngo nshaka ko nzaza mu Rwanda ngo kama pase y'umwana w'isugi ibaze iyo kintu wisogisi araba wabyaye ngo bro hano ni mu Rwanda yaba isugi cyangwa atari isugi uzamuha icupa usaba umuntu mwimvikane ubanza ubimenye ahangaha umenye kandi umwana w'isugi yanaguhaga bro afazara ajya kugura inda Sodoma azazarye makumyabiri marembo arabivugiye president ndangamirwa marembo nawe mbivuga Sodoma nabi marembo urumva umukobwa w'isugi ajyamana n'umuntu bakundana ntago aryamana n'umuntu wawe wabonetse ngo ukuzanye amafaranga ayo mafaranga yawe uzi ko hari abanyuma kandi baryamana afite n'imyaka y'ubukuru 22 apana 18 umukobwa w'isugi mujya mubimenya ko yihagararaho ntago waza gutera itasema ngo amafaranga yawe bakura he okay urabazi abakobwa b'isugi ndabizi ko bihagararaho nanjye nyine isugi nihagararaho urabazi wowe nyine wowe isugi genda ryamanye n'umuntu nakundaga umugabo wawe wabaye isugi isugi yabaye isugi ahubwo buri mfite umwana wayisinduka isogi uri umutegarugori ntabwo nakwihakana umwana wanjye sibyo ariko mujye mumenya reka dusoze ikiganiro cyacu ntukagisoze tutavugisha ukuri kuki tugera ku ngingo nzima nushaka ibya mbere bikata kuko nta mumaro ariko mujye mwubaha abana b'amasugi n'umwana wawe ari umwana wawe wumvishe wawe ikigabo kiri kumushaka ngo w'isugi wahita uvuga ati iki kigabo nanakica nkarenzaho n'ibitaka kuki ushaka abana b'amasugi wajya kugura indangamirwa ukazishyura washyira mu bishingwe twabyumvishe mwana mwagiye mwubaha abana basi mujya kuba mwamenyereye abo bamenyereye akaba abana b'amasugi wasanga fana baraza kumukanda akanyenyeri akaba amuvuze no ndamudasipora uno mudiyasipora wasanga nuko yanze kugwakana jewe nanze kumakano ngesegurisha abakobwa wababaye kubera ko yabikubwiye kubera ko utakiri isugi yuza kubisugi izi mpamvu nababaye abana b'abakobwa hano hanze babangiza ari benshi abakobwa bacu abakiri bazima basubareke mwana se nta bagize 30 b'amasugi bahari nyine abakiri bazima bareke mbese ni ngombwa kuvuga ngo chaka pase y'cyana nzarya ngo nzirahire ngo ndisugi wese wabyaye abana bange kuryo uri kubagurisha nyine genda yiyamye ntihazaye umuntu wajya kunyaka pase sicuruza abana uzajya ushaka indayanza yamurangira tongera ugitanya umase hariya ndahumva urahazi ese yakamwanya ari kuvuga ngo avuye Sodoma avuye mu ndaya simba mbyumva gitongera ibagatoki noneho hariya iremerayo muri korodoro aho ngaho niho gitongera ibagatoki batiri bar umuntu arimo kumamagara ushaka umushakira ngo umwana ukiri isugi kimutoye sicuruza abakobwa manza mubimenye reka dusoze nta kibazo nzamurangira iki se Imana ibahe umugisha uretse ngo iki mugira icyo mubwira oya buri wese agire inama iki nababwira mwabana mw'abakobwa yaba bangiritse n'abatarangirika mumenya aho mugarukira kuko amafaranga ari hanze bakwanduje sida nta hantu wazayivuriza sida ntabwo ikira n'umuntu uzakubeshya ngo ntabwo wayandura irandura nta muti nta rukingo mugakurikira amafaranga kuko amafaranga ushobora kuyafata ariko ukivuza menshi kurenza yayandi baguhaye ikindi cyo kubeshya ngo umuntu atwite mubishyire ku ruhande kuko ushobora kuzabeshya umuntu wamubeshya akagukura biyokotse
ikindi cya kabiri cya gatatu cyane nako cya gatatu babwije ukuri mukure amaboko mu mufuka mukore kuko ibintu byo kwicara murya iyo mutakoreye mushyire ku ruhande. reka njye ikintu nasoza mbabwira mwa bakobwa mwe mwirirwa muteza amaboko abagabo mwicare hasi mukore ibintu byo kwirirwa ngo wamaye ngo bibiri ngo wamaye ukajya kuzana amafaranga ngo baguhe reka shaka icyo ukora ushaka amafaranga yawe nushaka amafaranga uzabona umugabo ushaka nudashaka amafaranga ntabwo uzigera ubona umugabo ushaka. murakoze. Nyagahene nk'umugabo none wari ukuri ibisambo bibiri wari uri hagati yabyo. icyo nababwira abadukurikiye dukunde umuco nyarwanda n'icya mbere. icya kabiri gukora ushobora gukora ibi ugakora ibi ariko byose bigira ingaruka wa mugani wa Fani na Tony. So bantu mudukurikiye Imana ibaho umugisha mu izina ry'Imana ishobora byose mukore mwikorere kandi cyangwa mukorere abandi ariko apana kuvuga ngo ngiye kwicuruza cyangwa kwigurisha cyangwa kwigira gutya ikindi abo ngabo wirirwa babaha amafaranga bakanaryamana nta n'umwe uvuga ngo nakugira umugore kuko uwo muntu namubaje nawe ati uwo mukobwa uri kuvuga uhiga wamugira umugore ngo reka ngo nawe agiye gushaka uwundi ngo wibaze agushaka kugira ngo muryamane ariko ntiyakugira umugore ngo wubake kandi ikintu kituraje ishinga hano kugira ngo dukure mama arakubyara ariko iyo amaze gukura aba akeneye umwuzukuru akaba akeneye n'umukwe rero ntabwo azakugira umugore wo ngo uri gutambaza ibintu byose. reka nanjye mvuge Bobo nawe anasoza ngeka nk'umubyeyi nka papa wamaze imyaka 18 irenga urumva kananjye reka nicyo nishimira nisabira ababyeyi bagenzi banje babyeyi bacu yaba batubyaye yaba natwe turimo turabyara dufata umwanya kuganiriza abana bacu tuganiriza abana bacu tubereke iki ni ikibi iki ni cyiza uritwara gutya bigene gutya. Akenshi ababyeyi bacu mwese abadukurikiye ababyeyi twirengagije inshingano zacu ku bana bacu twaye umwanya akazi twibagirwa abo twabyara ariko mbere akazi nawe kabagaho akazi kabagaho na mbere niyo mpamvu nge ngo ababyeyi bahaye umwanya akazi twibagiwe abana kubera nuza imbuga nkoranyambaga nyine twahaye umwanya akazi twibagirwa abana twabyara icyo nababwira ahubwo mama asigaye ambwira ngo nzamuzanira umukwe ryari koko mwambaye ngo baravuga ngo ndi inshinzi ngo ndagira amahane umugabo wanjye aho ari hose ninamuka naramugize umugabo wanjye ku mugabo wanjye umuntu uzashaka kumwarira umugabo we tuzahangana ariko umugabo wanjye ubwo ni njye nawe aho azaza hose azava hose mbaye kuteguje no gushaka kuntego nagiye mbona abagabo uzangira umugore ariko aho uzaba uri hose nzakurinda indaya koko pe baravuga ngo urarira ku isi wahageze iyi ni Kigali bro iyi ni Kigali ukigera ku isi ukawuza ubwenge rinda imfuruka zawe turagushimiye rinda imfuruka zawe naho ibindi byo bizaza nyuma nibikureba ugakora tuzi bikanga turagushimiye we wari ukurikiye ku Murongo TV we wari ukurikiye Fani TV 550 turagushimiye we wari ukurikiye Tony w'u Rwanda turagushimiye nawe wakoze subscribe muri commentaire ibi biganiro byo dukeneye ariko ibi byose byahereye kuri Juwayeze nimo kwambara ntibare yindi akabati ndatwite nyamuna ibyo byari plaka za kera bihindure imivuno Imana ibarinde. Ciao ciao.